Ndi umudo umwana mwiza rwose utonda. Witonda? Sandef. Yes. Ikintu ntanga ko yankorera. Cya kintu uvuga uti iki kintu wakinkoreye rwose cyangwa yakinkoreye. Barumva ibintu sinzi. Oh yes. Kuri managing ari ibintu bigoye. Kwanza kino interview zayireba. So kubeshya nanga umuntu ubeshya. Banga umuntu ubeshya. Sorry. Hanyuma wowe niki wirinda kumukorera umuntu ukunda? Kirinda kumukorera ni ukumuburira umwanya. Ngiye ndabyirinda. Wirinda akantu ko kumurira umwanya? Ako kantu ngo ubanza ari kabi koko. Nyine binyigisha umuco, bimfashanya no kubana n'abantu neza. Na discipline muri make byose. Shanago mama byamworoheye cyane. Nyine byasabye kumwumvisha ndetse baranamuhamagara amubwira ati humura umwana wawe nyine turatumwitaho. Nyine ntago byari bigoye byinshi cyane cyane nyine urabibona abakobwa bakunda kugira ubwoba wenda nko gutaha nijoro. Nyine njye nyine byanye affect inzoga gake. Yes, nanone ngusuhuze kandi mwifurize kubwa neza aho rusuka bakurikiye Destination TV ngubwire ngo ibihe byiza wasemo neza ko wanatwe rero uri mu majyepfo amajyaruguru ibirasirazuba ndetse n'irengera bwaryo hano mu mujyi rwagati turagusuhuje cyane diaspora zigiye zitandukanye Australia, Canada, Russia, Europe ndetse n'ahandi tukubwire ngo ibihe byiza shimwe no kandi subscribe nawe utayika ngubwire ngo nicyo gihe nako kanya naho njye mvuga ndi Chr Wanjye Sinamuburira Umwanya dangerous mutoto wa Afrika. Yes, uyu munsi kuri kamera za Destination tuafite umwana usa neza koko. Afite umwana usa neza byatari wambaye neza muramubona nkuko mubona arake. Yes, uwo na wundi ni Sonia modo. Yes, kaza kuri Destination. Murakoze cyane. Meze bisese. Sawa. Ko witonze cyane. Ni bisanzwe. Ni mood ya weekend. Kandi ubundi weekend abantu baba babigize birebire cyane. Oya, nge nditonda. Uritonda. Cisha make. Bigira hano rero abantu bakurikije kuri Destination tumenye ngo turi kumwe nande kugira ngo tubashe kuganira neza tuziranye. Sibyo? Yego nta kibazo. Murakoze nitwa Teto Sonia. Ndumodo muri Kigali Modo Academy. Dukorera igikondo. Yego. Nta kindi se. Ibyo nibyo ushaka abantu bamenya gusa ko mu modo nta kindi. Ndi umudo w'umwana mwiza rwose utonda. Witonda? Sandef. Yes, Sonia atarajya ku bintu byinshi cyane. Sonia ameze gute muri rusange? Ameze neza. Kuvuga mu buzima like amakuru y'umuntu nyine mu buzima busanzwe utarajya muri kariyeri y'imikorere iki n'ibindi byinshi amakuru yawe mbese muri make. Amakuru ni meza, ubuzima buragenda nta kibazo. Urashima Imana nande? Ndashima Imana n'abantu bake. Bake harimo nkande. Nawe uri inyuma ya kamera ndagusuje. Nawe twagusuje kamera mama. Bamwita mukunzi. Sami Masoni. Tutarajya ku bintu wenda bya kure cyane. Umuntu ashobora wenda kwibaza ngo ese Sonia ibintu bya modeling abimazemo igihe kingana gute? Ntabwo mbimazemo igihe kinini. Ariko experience yo iri kugendiza gake. Umaze kugenda wisobanukiwe. Rero maze kugura n'abamodo benshi. Ariko none ndashaka ko uyu munsi tugira ibintu bimwe na bimwe tugenda tugarukaho. Tutagiye tugarukaho mu biganiro by'abandi bamodo. Ese iyi modeling ndashaka ngo uduhishe iyi modeling ku muntu utayizi, ku muntu utayibamo, ku muntu cyangwa se ubyumvira ku ruhande nyine atari ibintu agendera hafi ku byo ashobora kuba afite nk'ikintu abiziho. Ese iyi modeling ubwayo umuntu uyibamo, umuntu uyibamo lifestyle ibimeze gute? Modeling ubwayo iguha irihe shusho? Ubundi se umumodo wa nyawe cyangwa se wa umodo uvuga ngo ngende proud yitwara gute bigenda gute ibintu dushango tubisobanukirwe neza? Umumodo wemera ko ari umumodo aba ari proud yabyo. Ndetse biragaragara nyine na physical kuri we ko ari umumodo. Kandi agomba kubikunda. Ntabwo ushobora kugenda ngo ubwire umuntu uti ngende umumodo ushobora kubimubwira we atabikunda, atari ibintu bimurimo, akumva nyine ni ibintu biraho biciriritse. Gusa twebwe tubibamo tuba tuzi agaciro kabyo ndetse n'akamaro kandi turabyibaha cyane. Hanyuma tugaruke ku kijyanye n'umusaruro wenda nko mu buryo wenda bw'amafaranga turabivuge neza. Iyi modeling koko amafaranga murayabona? Amafaranga yaraza cyane. Nka Sonia. Ntabwo ari ibintu. Imaze kuva mu modeling. Amafaranga menshi. Wenda tugereranye. Ntabwo ngiye kuvuga ngo guhera ngo wayinjiramo ngo totaling ibikinga ngo hari yinjiza, ahubwo amenshi amafaranga winjije kuva aho ugiye muri modeling menshi wakiye.
Eh amafaranga menshi ninjije sinzi ko ari ngombwa kuyavuga gusaba dukurikiye bamenye ko amafaranga ari menshi nawe babishaka nyine babijyamo afite umutima ubikunze yego ko amafaranga yaraboneka ni kintu umuntu ashobora kujyamo akagikora gikunze nka career ariko kikanamuteza imbere akagikora n'amafaranga n'ubuzima muri rusange yes akaba wa muntu nyine wigize tu okay hanyuma rari kintu umuntu ashobora kwibaza Sonia wavuze ko modeling utayimazemo igihe kinini ugereranije wenda ariko n'icyo umazemo ngo umaze kubona experience igitandukanye nka experience umaze kubona muri ibintu bya modeling nago ari ngombwa ngo abari muri modeling imo imbere ya muri societe aho wagiye unyura mu ma stages n'andi experience noneho bibino bintu bimaze kuguha no muri lifestyle yo mu buzima busanzwe n'iyi experience yo umuntu afite bari ibintu byinshi cyambere cyo kubana n'abantu kumenya nyine kumenya uko witwara imbere y'abantu ndetse nyine no kuvuga amagambo akwiriye nyine binyigisha umuco bimfasha nyine no kubana n'abantu neza na discipline muri make byose na discipline rero nagiye nganira na bamwe mu bamodo bakambwira ko hari igihe bangombwa ko hari nk'igihe mujya muri gahunda like nk'ama stages ibintu ibira byo kumurika imideli n'ibindi ugasanga bana mugeje nka nijoro utashe nka nijoro kuri wowe nka Sony guta iyo utashe nijoro wowe ababyeyi bawe cyangwa se wanyu babyakira gute mbere na mbere mbere yuko tuza muri zina muri bino bintu nyine bya modeling umukoci wacu avugana n'ababyeyi bacu akabwira nyine uko biba bihagaze nimba gutaha nijoro umubyeyi nyine abazaho wagiye nyine arabisobanukirwa avuga ati umwana umumodo amasaha nyine ndayumva aba yataye aba yagiye mu bya casting nyine agatinda ako nyine arabyumva tuba twayemuganije mbere y'uko twinjira ubona ari ibintu byaboroheye kugira ngo babyumve ababyeyi bawe kugira ngo bajye bakurekura umwana w'umukobwa akagenda kuko ushobora kubaho kanataha saa sita z'ijoro byaroroshye ntago mama byamworoheye cyane nyine byasabye kumwumvisha ndetse baranamuhamagara amubwira ati humura umwana wutse nyine turatumwitaho nyine ntago byari bigoye kumwumvisha ariko umuntu ashobora kwibaza rero aho ugiriye mu modeling nk'izo mpungenge mary wa yari afite ati se umwana wanjye n'iki n'iki nta bintu urahuriramo nabyo bishobora gusa nk'aho biganisha muri za mpungenge mama wa yari agufiteho icyo gihe ujya kubijyamo hoya ntago ari ibintu byinshi cyane cyane nyine urabibona abakobwa bakunda kugira ubwoba wenda nko gutaha nijoro nyine njye nyine byanya affect inzoga gake ariko rero nawe umaze kubimenyera ako nyine maje kubimenyera nta kibazo umwe mu bamodo ureba ukavuga uti ngiye ndakora cyangwa se ibintu nkora nifuza kuzamera nkawe ni nkandi cyane abantu benshi cyane harimo nkandi ubwo tube umwe w'ingenzi njyewe mbere na mbere nigenderaho ntabwo mvuga ati nshaka kumera nk'uyu nguyu nyine ndabanza nkavuga ati kandebe nanjye ubwanjye uko meze naba ndinde naba ndinde nanjye nshobora kuba ari urumodo w'abandi ahubwo kugira ngo bambere urumodo nanjye nshobora gukora ibikreativiti yanjye yego ariko nyine barahari ni benshi cyane ntabwo navuga ngo mbarangize ariko mubo wemera noneho se wenda batarwa ngo ni ukubareberaho wenda ngo imikorere ibyo bakora cyangwa iki aba wemera noneho ukavuga uti njyewe mbafana ku mwanya w'imbere mu bamodo bahari tuzi harimo nkande cyangwa ndebera nyine mu bamodo dukorana muri ajanse wowe ntabwo ujya ujya kurebera hanze ntabwo ndebera hanze mvuga ati nshaka kumera nk'uyu nguyu kuko nanjye ni njyewe ubwanjye ntabwo mvuga ati nshaka kumera nk'uyu nguyu nanjye nshobora kuzana impinduka erega umuntu akavuga ati nanjye nzamera nka Sonia rero njye nireberaho cyane cyane mbanze ndebe aho nageze ndetse ndebe nyine n'ibindi ngomba kongeraho okay hanyuma umuntu ashobora kwibaza ese Sonia ibintu bya modeling abifatanya n'ishuri ese ntabwo yiga bimeze bite oya mbifatanya n'ishuri ntabwo bikugonga ntabwo bigonga no yaba umwanya w'amasomo cyangwa se na plan zo kujya muri modeling ni iki nyine ntabwo ari cyane kuko nyine urabona dukora muri weekend kandi nyine amasomo aba ari kuwa mbere kugeza kuwa gatanu so nyine muri weekend umuntu aba yiteguye neza nyine nta bintu nyine byatuma utaza cyane cyane birajyanyana ntabwo bibangamirana ntabwo bibangamirana iyo ukora ikintu noneho ugikunze uba wumva nyine nta kintu cyakubuza kugikora muri make nyine byaba bimeze gute hanyuma tugaruke ho gato mu buzima busanzwe ubundi Sony iyo atari muri gahunda za modeling atari mu masomo asanzwe ahandi hantu ukunda guspendinga time yawe ni hehe ahantu nkunda guspendinga time yanjye akenshi aba ari mu rugo koze nyine
nkunda gushushanya. Rero ntari iyo ntaje muri practice mba nicaye mu rugo ndi gushushanya nkora utuntu twinshi cyane. Ikindi kintu kuna mu myidagaduro ni iki? Nkunda gushushanya no kumva nyine indirimbo za kera old school. Ukunda old school? Yeah. Ariko old school ziri mu bice ziri mu byiciro bibiri. Hari old school nk'izi za Kinyarwanda wenda akaba ariko mbivuga, hakaba na old school ariko nanone ziri mu buryo muri wenda ga nyine bwo hanze abantu bakera nyine bwo hanze ushobora gusanga ari nka rap, ushobora gusanga ari nk'iki, ariko bitari noneho ukuri he old school kundi old school ya Kinyarwanda cyangwa izi oya izo hanze usanga ari zo nyine ufite beat. Playlist yawe ni uwe muhanzi utaburaho? Tupac ntabwo yabura kuri playlist yawe. Ni umuhanzi uvuga uti ngiye kumva umuziki ari wo mwanya mfite ni ariyo gahunda ufite abari mu bambere kuri playlist? Ndamwumva cyane we muntu nkunda kumva cyane koze indirimbo ze hano mu Rwanda. Mu Rwanda ntago ndebera nyine ku bantu ba kera. Ako kuri ubu ngubu nshobora kumva nka Ish Kevin cyangwa Bruce the First. Ako byange bikunde ushobora kubura umuntu ukunda rap. Nyine mba numva nyine indi mu matwi mba numva ari byo bintu nyine binyuze cyane. Urumva se ushaka gutandukana ho gato n'aba ubundi ababebe benshi bakunda utuntu twa R&B, utuntu twa jazz, utuntu nyine mbwa n'aba bushingo ni inyoroshya amagwede nyine utuntu nyine tu. No muri old school kwa harimo indirimbo nziza tavuga nyine atari rap atari hip hop byose haba harimo nyine uturirimbo twiza tw'urukundo uwariwe wese azumva. Yes. Hanyuma rero ndashaka wenda kutubaza dukeya abantu bibaza ya kuri wowe cyane cyane ariko wenda ushobora kuvuga abantu babakuzi like nko ku ma stage za ugenda unyura cyangwa nk'ahantu mu bugenda muri show n'ikima event mugenda mujyamo ariko by'umwihariko akaba ari umufana wawe akaba gufite amatsiko muri noneho mu buzima busanzwe akibaza se nk'ubu Sonia akunda kurya iki kweli gusa nawe arya iki cyangwa iki nkanjye ubundi mu buzima busanzwe ukunda kurya iki ubwoko bw'ibiryo bukuryohera? Njye ntabwo nkunda ibiryo bikomeye. Ntabwo ibiryo bikomeye nkunda nyine ibiryo byoroshye yaba ibintu ushyira mu kanwa ukayitumira utabanje gukoresha imbaraga nyinshi cyane. Ngiye kukubaza ibibazo urajya usubiza yego cyangwa oya? Ndagerageza ariko vuba twihuse hatarimo kubitekerezaho cyane. Sonia anywa inzoga? Oya. Sonia afite umukunzi? Yego. Sonia yareka modeling? Ntabwo bishoboka. Sonia akunda umuziki? Yego. Sonia akunda amasomo asanzwe? Yego. Hari akantu iyo numvishemo nako ka yego ngo afite umukunzi ngo yego. Ariko ndashaka ko tukagarukaho byimbitse. Akenshi mukunda kunanira ngo urabona ukuntu bimeze ariko ntacyo ntabwo nkumbaza izina rye. Gira ikintu umubwira nimba azareba interview ndabizi. Gira ikintu umubwira umukunzi wawe. Umukunzi wanjye samenye ko mukunda nyine tu byadanje. Ibyo gusa? Ndi na proud. Ubwo mu gatsata amenye ko mukunda, washigisagara namenye ko mukunda, uwepfiriya na Ruvege, uwepfiriya nuza Seje mu namenye ko mukunda, mbese igikura amenye ko mukunda. Umukunzi umwe, mfite umukunzi umwe, ibyo ntabwo nabiva mu gatsata hehe. Igikuru amenye ko mukunda. Akamenye ko mukunda hari. Ok, hanyuma zimwe mu ndirimbo ushobora kuba ukunda waturimbiho gakeya. Oya we ntabwo naririmba. Ntabwo ari ngombwa ibintu birebire. Bya bintu birebire byo kujya kubigira intambara oya. Turimbira akantu gatoya. Mu ndirimbo zimwe mu zukunda inakoroheye hafi. Njyewe nkunda ibitambo. So ntabwo nzi kuririmba. Akantu ntukadukore. Ntukankore we. Turimbira akantu gatoya. Ni gatoya ntabwo ari ibintu birebire. Turimbira akantu gatoya. Ngira icyo ushaka nkore nakati y'ubufezi n'ubuyeri bw'abasore naguye mu mugezi w'urukundo ni nka fose mbi nukiriza indibi za amafoto yanjye yose bebu ndi imideni ry'umutima wagukoye. Wow sinumva unabizi se nzi kuririmba ngo urabona ngo iki hanyuma Sonia tugaruke gatoya kuri kariyeri ya modeling. Umunsi wa mbere ugeramo umunsi wa mbere wakandagiye muri training ya modeling ni ikihe kintu cyagukonfuzinze ku rwego none watangiye kwikanga ati ibi bintu ngiyemo nubwo mbikunda ko mbona ntazi. Icyo urabizi ikintu cya mbere cyanshanze kwambara high heels bro urayigendera mugatitira neza ukumva ukavuga ati ndabiri ariko wikaragamo kakava urabimenya ntabwo ari ibintu biba bigoye nyine umunsi ku munsi bigenda bikorohera akavuga ati ibi ni bya bintu natinyaga. Ikindi
Na kindi pe na kindi ikindi nyine cyambere cyo nago nari nzi kuba muri society ngo mbashe kuba navuga n'abantu bose cyangwa ngo ngendere imbere y'abantu mbibashe ako nyine aho nahagereye ku munsi wa mbere abantu nyine banyeretse ko turi kumwe baramfasha nyine ngenda mbimenyera menyerana nabo ndetse no kujya in front of people ugenda umenyera kwirya gake gake umaze kubimenya Abamodari kongo muri iryo abamodo rwose ngo akantu ko kwirya ngo nakantu kanyu ngo ubayutana kaza ko kana ngo na umodo wabo kuri mu modo wirya sinzi pe bundi mu modo agomba kuba ari serie agomba kuba ari serie ariko serie mu bikise ira ntambuko yanyu buri ya ibiri serie gute ntago wagenda useka ngo bizavemo kwirya ariko guseka biratandukanye ariko hari ukuntu nje numva ngo yitashize maki iryo ntagomba kugenda ukoresha hano nyine hari maki iryo kandanje ugati umaze kwibintu byawe n'utuntu twanjye okay hanyuma Sonia n'utundi tubazo gatuma nshaka kubazaho ariko natwe turadusubiza wenda twihuse ariko ni ibintu wenda bigize urugero ni amahitamo y'abantu babiri babiri ndagenda nkubwira ugahita mu muntu umwe ni Kevin is our trap is our trap Bruce Melody cyangwa The Ben nimvuga ho ya hose oya ntabwo ntabwo ikunda dore n'ibyo nakubwiraga urahe birasaba kuhitamo umuntu umwe niwe waba atari we wawe ariko uvuga uti aba babiri bageranyije nakuramuye nakuramo The Ben wakuramo The Ben Israel Mbonyi cyangwa Medi Israel Mbonyi wakuramo Israel Mbonyi twihute cyane ufana amakipe ushobora kuba nyifana ariko ntazi ngo hakinamo bandi abakinaga ari ngiye kukubaza ngo nyine kugira ngo nabyo tubigarukeho ni APR cyangwa ni Rayon Sport Rayon Sport Arsenal cyangwa Man U na nimwe mvuze na nimwe na nimwe ku kantu ko kabaye okay Arsenal nyine ishobora kuba atari yo yawe ariko kubera ko tuzigereranije akavuga atari ko arebyiri nafata miye na Arsenal niba tujye ku bahanzi bambwiye ko nda kumva ba Pop Smoke n'abandi barapa benshi bagiye batandukanye bibayeho ko Sonia yagira ubushobozi bwo kuza umwe mu baraperi batagihari wagarura ndi nge nagara Tupac namugara mana yanjye sinzi pe wa mugarura by'imbere cyane imbere cyane ahubwo nahita muzana no mu rugo bagutishijemo ngo Sonia agiye kumara ukwezi yumva indirimbo z'umuhanzi umwe gusa muri iyi si wakumva izandi nakumva iza Tupac Tupac hejuru cyane hanyuma Sonia ariko wambara neza by the way sinzi niba ari nanabikubwiye murakoze wambara neza kabisa buriya abamodo hari ukuntu muva utuntu twanyu nyine mukagira ukuntu mwongera mu tundi tuntu nyine bikaba byiza kurushaho urakeye kabisa urasa neza murakoze hanyuma tugenere ubutumwa abantu wenda bakurikiye Destination TV ibazanga se modeling njyewe mfite talent yo kubijyamo ariko se nabigenza gute cyangwa mo kimwe nimba mfite n'inzira wenda nshobora gucamo nkabijyamo ariko mfite impungenge ko bino bintu ejo hazaza naharimo bino bintu ari uguta igihe bino bintu nta mbese yes atari kari uyu muntu yatoranyamo gukora bamara impungenge cyangwa se ugira ikintu babwiye kare nabivuzeho ndi kuvuga ati iyo ikintu gikunda nyine ushaka kugikora nyine ugikunze ntabwo ibyo ngibyo bigenderaho njye nyine ku giti cyanjye ntabwo mbigendera kuko ibyo nkunda n'ubundi ndabikora ariko iyo uzi ko ikintu gikunda ugishyiraho umutima wose mbere na mbere ukabanza ukanakigerageza wavuga ati ibi binatekerezaga nibyo cyangwa si byo cyangwa naribeshye cyangwa nyine naribeshye rero nabwira ati mbere yo kugushidikanya ku kintu babanze bakigerageze ubanze mugerageze muri reti mutima ibi bintu byavamo cyane n'ibyavamo amanza byinjiremo arebe ese ni ibiki ariko nkawe ubibamo hari ikintu umaze kumenya cyangwa se id experience umaze kugira we adafite like ushobora nko kumwira ati ngewe ubibamo nabonye ushobora kuba ari ibintu watoranya mukabikomeza cyangwa mo kimwe nabigiyemo nizeye ko nzakuramo imifungo ariko simbizi like nyine nkawe umaze kubigeramo gire ikintu ubwira wa muntu nawe ufite inyota yo kubijyamo ufite inzozi zo kuba yaba nkawe cyangwa se no kurengaho ibyajya muri ibi bintu uwo muntu nawe azinjira nk'uko nanjye ninje ndetse ashobora no kwibaza nanjye ibyo nibaje uvuga ati se ni ibintu nkora inyungu ziri hehe iki niki gusa uko iminsi igenda yicuma ugenda uvuga ati bino bintu ni byiza birimo amafaranga birimo ubumenyi harimo discipline kumenya ko itwara imbere y'abantu nyine abanza bigerageza bimenye kandi bino bintu ntago ari uguta umwanya byanze bikunze akantu karimo magambo make nubwo ari ibanga ry'akazi akantu karimo tugaruka tubemera ku buzima buri person
Nago wenda ibyo vuga ngo umukunzi ngiki ntago amumbwira ndabizi nako nago amutubwira muri rusange kuko ntago ndo umwe turi abantu benshi bashoboka tutazi ngo bangana gute nako amutubwira n'icyo nako tukigarukaho ahubwo ikintu nshaka kugarukaho ikintu wanga ku muntu mukundana ko yagukorera ariko naga ari cy'umwanga gutya fiziko ahubwo ikintu wanga ko yagukorera umuntu mukundana ni iki ikintu ntanga ko yankorera cya kintu uvuga uti iki kintu wakinkoreye rwose cyangwa yakinkoreye barumva ibintu sinzi oh yes managinga ari ibintu bigoye kanze kino interview za ireba so kubeshya nanga umuntu ubeshya banga umuntu ubeshya sorry hanyuma wowe niki wirinda kumukorera umuntu ukunda kirinda kumukorera ni kumubirira umwanya ngende byirinda wirinda kantu ko kumurira umwanya ako kantu ngo banza ari gabi koko ari ukuntu gatuma bagira uturi tuntu bikorera okay hanyuma ubutumwa wagenera famiye yawe ivuga ati nubwo wenda bigoye kubyizera se cyangwa se kuvuga ngo reka tukureke wenda ku kigero cyawe nk'umwana w'umukobwa ugiye muri ibi bintu ugenda agenda arimo n'ijoro n'iki ikintu wababwira kuba wenda baremye bakavuga ati reka turebe koko iyi kariyeri umwana ahisemo ibi wenda turebe amahitamo ye ko hari icyazavamo cyangwa se icyo byazatanga nk'ubutumwa wabagenera n'iki ariko cyane cyane dushingiye kuri iyo ngingo yo kuba barakuretse nyine bakaguha freedom yo kubijyamo yego ubutumwa nabagenera mbere na mbere ndashaka kubanza nyine gushimira mama wanjye wanyemere ko nza nyine muri bino bintu bya modeling ndashaka kumubwira nyine ko mushimira ndetse n'icyizere cyose yamaye ntabwo nzamutenguha nibyo aneganyaho kumbonaho azabimbonaho ntabwo nzamutenguha kandi nyine ndamukunda cyane kabisa kuba yaremeye ko nzamo hano ni uko anyizera nyizera ko nyine nzabikora kandi nzagera ku cyo nshaka ndashaka kumushimira ndetse n'abavandimwe banjye bagenda bamakuraje bambwira tuzabigeraho nabo bose ndabakunda kandi ndabashimira ku bw'icyizere cyabo hanyuma mu bintu wavuze numvise wibanze kuri meri wawe gusa abandi ko nabumvishemo bimeze gute nawe uvuze ati n'abavandimwe banjye n'abavandimwe bivuye ko tutamugezeho nimba zi neza kugenda ugatana ijoro akakureka kandi byanze bikunze avuze ati kuvejo cyangwa kuva rya ntusubireyo nubwo washimiye mama gusa ariko ntago wasubirayo wasubirayo mbwiza ukuri oya nuko nyine mama wanjye ari we wandeze niwe kuva mfite imyaka kugera kuri kubanza kuri itatu kugera ahangaha ngeze nyine ni mama twabanye akenshi wagiye wenda ubana na meri wawe gusa yego okay ako kantu tugasimbukana na nubwo ari ngo mwenda kubitindaho cyane hanyuma Sony noneho rero umuntu ugukurikirana kuri station aho ni umufana wawe akunda ibyo ukora se arabifollowinga uwe noneho wamubwira ngo iki cyangwa se niki wamugenera cyangwa okay first of all niki umugomba we nk'umufana cyangwa nk'umuntu ugushigikiye cyangwa uteganya kugushigikira ikindi noneho we niki wamubwira umufana wanjye hari hose yumve ko nazamutenguha pe ibyo aneganya rwose zabikora kandi nyine ntabwo mwirengagije pe binabaye ko duhura rwose nyine nayimubwira ko ntamwirengagije kandi icyizere yamaye icyo wenda cyo kunkurikirana ku mbuga zanjye ahariho hose rwose ntabwo nzamutenguha buza kantu k'imbuguranye butsa ubundi social media zawe zitwa ngo iki kugenda umuntu ashobora nko kugucatinga akavuga ati kanjye kukamvugisha Sonia cyangwa se niki kuri Instagram ya bambonaho nta kibazo witwa nde nitwa Teto Sonia nk'ibisanzwe niho nyine umuntu yakubona Facebook ntabwo nyikoresha ntabwo nzi ko yapfa kumbona na WhatsApp nyine okay hanyuma Sonia tugana ku musaza noneho rero tuvuge ngo Sonia uyu munsi ni umumodo ariko se nanone nubwo umaze wagize inzozi z'ibintu umaze kubijyamo wabigezemo uranabikora siri ariko noneho mbere yo kubijyamo hari ukuntu wabikeka kuvuga uti nimara kuba umumodo mwana yanjye papa we umva nzaba nshayininga nzaba wenda sinzi nzaba mfite femu ya danje uko wabirivingaga mbere yo kubijyamo n'ubu ngubu ubirimo urabona biri kugenda bihura n'uko wabikekaga mbere yo kubyinjiramo cyangwa se harimo itandukanye njyewe ko nabyizeraga nyine niko byagenzemo ukuntu ariko njye ntago nyine ntago byanunguye nk'uko nabibwiye abantu bikabatungura yanyara ku munsi wabaye umodo ati ntago nari nzi ko ibintu wabikora nyine kumva biramutunguye ariko ugereranyije nyine uko wabitekerezaga n'uko ubu ngubu bimeze nta tandukano rinini ririmo ntago ari rinini cyane okay hanyuma Sonia tugushimire cyane kuba
wenda witabiriye ubutumire bwacu munsi kuba twabanye nawe mu kiganiro cyacu uyu munsi hano kuri Destination TV iby'agaciro kandi tugushimiye cyane ku mwanya wawe ya ni byinshi wenda yaba akazi ibyo izo gahunda zindi zawe z'amadrinki n'ibindi ariko kwa fresh time yawe ukaza ngo tuganire hano ariko of course twino kuganira n'abantu bawe nabwo muri rusange ari abantu babashaka kumenya se ubundi ese ubundi avuga ati rega modrinki ari umuntu akubona utambuka gusa nta jwi byawe yumva nta ki ahuze ati mbega ikijwi rero barikanga ugati oya oya modo wacu nuko kuko ni kabintu kongeremo ya urumva ariko ni iby'agaciro of course ko wenda bavuze utireka negera n'abantu banje tuganire bamenye bimeze bitese mu buzima bwanje busanzwe ni niki niki bamenye wagwane ya turagushimiye cyane kumananya natwe murakoze cyane namwe ndabashimiye ariko nizeye ko n'ikindi gihe nanone utagiye byo guherayo hari ikindi gihe tuzagaruka ahubwo ni inkuru nziza cyane tusagaruka dufite inkuru nziza hari ibintu byiza cyane ariko mbere yuko tugenda ngiye mfite amatsiko imyizerere yawe ubundi wenda kuvuga ngo umuntu ngo asenga muri hedini simbizi ari igihe bigorana ariko imyizerere yawe ubundi wizereramo wenda ushobora gusenga hano cyangwa hari ariko imyizerere yawe ubundi ni iyihe njye nizera ko Imana ibaho oya ako kantu hagari ko nari nkubaririje wizera ko Imana ibaho nanjye ndabyizera na Jay nari wese arabyizera imyizerere yanjye nizerera mu Mana ntabwo nyine nizera ko ibintu byose Imana yabikora hanyuma mu idini Ndi niho ndi umukatolike. Ah, uri umukatolike. Mu musoma gashya. Oh oh. So ne turagushimiye ko bana yatwe mu kiganiro cyacu uyu munsi. Murakoze cyane nawe ndashimiye. Use dusoze n'ikira mu kuririmba urabyanga. Kuririmba ho naririmbye n'ijwi ryanjye rwose. Rituje. Nta kindi. Tubasezere gute? Tubasezera gute? Bye. Bayigus basezere ngendagiye basezere abantu mwari kumwe makurebaga bakumvaga basezere abari ko abazanyumva n'abazandeba bose bamenya ko ari hose aho bari hose ndabakunda cyane ndetse naho ariho hose bari mbyo barimo bamenye bagire courage nyine tu ndetse n'ibintu bakora babikunde cyane rwose mubikunde abakunzi banjye Okay. Shitwa kunze Destination TV, ngusanzwe umutwe turimo kuganira n'umutumirwa wacu uyu munsi ni Sonia Modo cyangwa se ni umukobwa ukora ibintu bya modeling. Aba mu following yaba kuri Instagram mumwita ni Sonia Teto. Sonia Teto. Ya, cyangwa suka mucatinga n'ibindi birenze wenda mukamwa bivugana. Hanyuma ikindi akorera muri agency twa Kigali Models Academy, ushobora kuba ufite talent cyangwa se wiyumvamo ibi bintu niki, mwacatinga ukamubaza uko byagenze akaba yagwa connection cyangwa se nawe ukabijoininga. Hanyuma nshimira kandi subscribe nawe utarakambwira ngo nicyo gihe nako kanya domis, nawe nyumvaga na Chr Wanjye Sinamuburira Umwanya, mutoto wa Afrika.